muraho neza, twongeye kubaha ikaze kuri Philo Hope. Twizere yuko muri amahoro, niba atari ko bimeze kandi turababwira ngo mukomere, mwihangane, mwiringire ko ibyiza biri imbere. Ngo hari abantu batatu bigoye kugira inama. Ese abo bantu ni abahe? Uwa mbere, umugabo ufite amafaranga. Uwa kabiri, umugore wakunze cyangwa se umugore uri mu rukundo. Uwa gatatu, umugore cyangwa se umubyeyi w'umunyafurikakazi ukurikiye umuhanuzi. Reka duhere ku wa mbere, umugabo ufite amafaranga. Kubera iki bigoye kumugira inama? Iyo umuntu afite amafaranga, iyo umugabo afite amafaranga, aba yumva aremereye, aba yumva akomeye, aba yumva, kandi koko niko bigenda. Umuntu ufite amafaranga, abantu bamwiruka inyuma. Umuntu ufite amafaranga arashakishwa. Umuntu ufite amafaranga, abantu baramwifuza. Umuntu ufite amafaranga, iyo avuze ijambo abantu bariha agaciro nubwo yabavuga ubusa. Umugabo ufite amafaranga, iyo bagiye mu nama, urugero nyuma y'umuganda, kwa kundi abantu bahura bakoze inama, umukuru w'umudugudu akabaza ikibazo cyangwa se agashaka abantu bamugira inama ku cyifuzo runaka yatanze cyangwa se umushinga bafite, abandi abaha ijambo ari uko bazamuye urutoki. Ariko wa mukire nubwo atazamura urutoki, ntabwo bava aho ngaho atamubajije. Kubera iki? Kubera amafaranga. Birumvikana rero ko umuntu ufite amafaranga aba yumva yuko ashoboye byose, aba yumva yuko azi byose, aba yumva yuko ari umuntu ukomeye. Kuko byonyine no kuba afite ayo mafaranga menshi ubwabyo aba yumva yuko ari uko hari icyo yarushije abandi. Ubwo ndavuga kenshi niko bikunze kugenda. Bisobanuye iki rero? Bisobanuye yuko niyo yakoze amakosa abura umugira inama. Niyo ugerageje kumugira inama, aravuga ati wowe urinde wo kungira inama. Niyo umubwiye uti kora gutya, ibi bintu ntabwo wari ukwiye kuba ubigura, ibi bintu ntabwo wari ukwiye kuba ubijyamo nubwo ufite amafaranga, ntabwo wari ukwiye kuba ubigenza gutya. Yewe nubwo wowe wabuze ibintu bijyanye, nubwo waba ufite ubumenyi buhagije, uri umuhanga mu bijyanye n'imari n'ishoramari, ukaba wamwegera ukamubwira uti nyamara ushoye imari aha n'aha warushaho kunguka muri ubu buryo, cyangwa se ibi bintu wagiyemo mu minsi iri imbere ntabwo bizaba birimo kugenda. Mu minsi iri imbere isoko riragaragaza yuko bizaba byaguye, ahubwo azaba hagezweho ibi n'ibi n'ibi. Ese ibi ntiwabireka ahubwo ugakora ibi? Ntabwo azakumvira. Umugabo ufite amafaranga rero aba yumva yuko afite byose. Umugabo ufite amafaranga aba yumva yarongora abagore benshi. Ntabwo turi kuvuga ko ari bose bayafite, turi kuvuga bamwe na bamwe, kandi ibyo turabizi. Ku buryo niba mugira inama ukamubwira uti ariko nyamara nta mpamvu yo kubirukamo gutyo kuko ufite amafaranga, ushobora gukuramo ibibazo ibi n'ibi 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 n'ibi, hazakumvisha yuko ibyo bintu atari byo, ntabwo azagutega amatwi. Ubu ni umugabo ufite amafaranga. Niyo mpamvu bavuga yuko bigoye, ariko wenda turaza kumugira inama nyuma. Reka tujye ku wa kabiri. Bigoye kugira inama ni umugore wakunze cyangwa se umugore urimo gukundana n'umuntu. Iyo umugore yakunze umuntu akamwishyiramo, nubwo wa muntu mwebwe mwaba mubona yuko atari we yarakwiye kuba akundana nawe, nubwo ari ikibi mwamumuziho, nubwo ari izindi ngorane mubona ashobora kujyamo bitewe n'uko yakundanye n'uwo muntu, wenda uwo mugore ari gukundana nawe cyangwa se uwo musore, wowe uzi neza ikibazo kirimo, uzi neza ikibazo uwo mugabo afite, uzi neza ingorane uwo mugore ashobora kuzahuriramo nazo. Hari ibyo uzi kuri uwo mugabo, hari amakuru mufiteho kandi atari meza, cyangwa se hari n'umugambi uzi utari mwiza uwo mugabo mufiteho cyangwa umusore amufiteho. Urugero, uwo mugore urimo gukundana n'uwo mugabo, uwo mugabo wenda akurikiye amafaranga kuri uwo mugore, wenda ni umugore w'umupfakazi, umugabo yamusigiye amafaranga, undi mugabo none akazamwereka urukundo, wa mugore akagira ngo koko ni urukundo rw'ukuri. Ariko wenda wowe wamaze kubibona, cyangwa se ari uburyo wavuganye n'uwo mugabo, cyangwa se waranumvise arimo no kubivuga, warabyumvise, wumvise uwo mugabo arimo kuvuga ati uriya mugore ngiye kumukuramo ariya mafaranga, ngiye kumushaka, noneho nyuma y'igihe gito tuzatandukana tugabane wa mutungo. Wowe wabibonye, iyo ugiriye inama wa mugore
ntabwo aza kumva, kenshi na kenshi ntaza kumva. Kubera iki? Umutima we waratwawe. Iyo umutima w'umuntu watwawe, bisa naho bipfuka amatwi ye ku buryo atongera kumva n'inama abantu bamugiriye, yaba ababyeyi be, yaba ari inshuti ze, yaba ari abantu bamuri hafi, yaba ari abandi bantu bamenye ayo makuru ariko bakakugirira impuhwe, bakavuga ati reka twegere uriya mugore tumubwize ukuri ko uyu muntu bari kumwe badakwiye kuba bari kumwe, ntabwo umugore azamwumva. Birababaje ariko niko bimeze. Uyu nawe turaza kumugira inama. Reka tujye ku wa gatatu. Umugore w'umunyafurikakazi ukurikiye umuhanuzi. Turabibona kenshi aho abagore muri iki gihe nibo usanga umubare munini wabo nibo baba mu matorero, mu nsengero, mu madini. Burya muzitegereze neza, umubare munini uzasanga ari abagore, ab'igitsina gore nibo uzasanga ari benshi. Bamwe muri abo hari ibibazo bibajyanamo, kuko aha ndagira ngo tubanze twumvikane neza, ntabwo kuba mu idini no mu itorero ari bibi, ni byiza rwose, kuko benshi barafashirizwa, benshi bagirwa inama, benshi bahabonera ibisubizo. Ariko nanone ku rundi ruhande hari benshi bahagwira, hari benshi bahatakariza ibyabo, hari benshi bahakomerekera bikomeye, bahava n'ibikomere bikomeye. Ba bagore rero usanga bamwe muri bo biruka inyuma y'abahanuzi. Umugore rero wafashe umuntu akamwita umuhanuzi, ati uyu ni umuhanuzi wanjye, ko barahari. Nk'uko ari umuntu ushobora kuba afite umupfumu we ahantu ajya gupfumura cyangwa se gupfumuza, sinzi ko twabivuga. No mu by'amadini cyangwa se mu matorero harimo abafite abo bise abahanuzi babo. Wa muntu niba umugore agiye kugira aho ajya, agomba kumumenyesha, akamusaba, akamugisha inama, ndetse njya ahantu. Wa muntu iyo yabonye n'inshuti abwira wa muhanuzi, ese uyu muntu ni inshuti yanjye. Wa muhanuzi umubwira ati dore ibi nibyo bigiye kukubaho, dore uko bizagenda, dore uko bizagenda, dore uko bizagenda. Umugore umeze gutyo ntabwo umugira inama ngo bikunde. Kubera iki? Kuko wa muhanuzi aba amufata nk'umuntu, nk'ikiraro gihuza wa mugore n'Imana. Amufata nk'umuntu wegereye Imana cyane kurusha uko uwo mugore yakwegera Imana. Amufata nk'umuntu Imana yumva cyane, amufata nk'umuntu Imana inyuramo kugira ngo imubwire iby'ubuzima bwe. Nawe turaza kukugira inama. Biragoye rero umugore nk'uyu nguyu kumugira inama. Reka rero dusubire kuri wa mbere. Niye nama twakugira we mugabo ufite amafaranga. Umugabo ufite amafaranga, icya mbere ugomba kumenya yuko ayo mafaranga nk'uko utayahoranye ni nako ushobora kutazayahorana. Simvuze ko azagenda, ariko birashoboka ko yagenda, kuko ni benshi tuzi bari bayafite uyu munsi batayafite. Ni benshi bari bafite imitungo uyu munsi yagiye muri cyamunara, iyindi yarafatiriwe kubera ibindi bibazo umuntu yanyuzemo, n'ubundi buryo bwose bushoboka. N'ibihombo bibaho, umuntu arahomba mu buzima. Kuba uri kwinjiza miliyoni 50 ku kwezi si byo bisobanuye yuko mu myaka 2 utahomba. Barahari benshi bahombye, ari byo bita ngo no gusubira ku isuka. Amafaranga ntago yahora akwiye kugupfuka amatwi, ntabwo yari akwiye kugupfuka amatwi. Abantu twese ntabwo turemye kimwe, abantu twese ntabwo twahuye n'ibintu bimwe mu buzima, ntabwo dufite ubunararibonye bungana mu buzima. Twahuye n'ibintu bitandukanye, dufite ubumenyi butandukanye. Umuntu ukwegereye burya uzamutega amatwi, ashobora kuba akuzaniye inkuru nziza. Umuntu ukwegereye burya uzamwumve, ushobora gusanga ariko kuburira hari undi muntu yabonye uri inyuma y'umutungo wawe ushaka kuwutwara. Uzamutega amatwi, ashobora kugutabara. Niba winjiza izo miliyoni 50, ntabwo wanze kwinjiza miliyoni 100. Uzatega amatwi uriya muntu, birashoboka yuko akuzaniye andi makuru y'ahantu heza yabonye washora none n'izo miliyoni 100 koko ukaba wazibona. Tega amatwi, umva inama, ntabwo wihagije. Ntabwo kuba ufite amafaranga bisobanuye yuko ayo mafaranga yagukiza warwaye.
uzakenera n'umuntu ugisha inama. Hari n'ubwo urwara ntunamenye ngo nzajya kwivuriza hehe, kandi ufite amafaranga wagira gute wakoresha ukivuza. Ukeneye wa muntu uzakugira inama ati nyamara aha n'aha hari umuntu wakuvura. Niba ufite amafaranga ukeneye umuntu nanone uzakugira inama y'uburyo uzayakoresha ukabaho neza. Hari ibyo wayakoreshamo ukarushaho kugira ubuzima bwiza, ubuzima buzira umuze. Ni byinshi umuntu ashobora kugufasha. Tega amatwi, ntabwo wamenya byose. Umuntu ashobora kugufasha, umuntu ashobora kugutabara byagukomeranye. Hari n'ahantu ugera amafaranga ntabe yagira icyo akora, ntabe yagira icyo amara. Bisaba yuko uzakenera wa mujyanama mu by'amategeko. Araho ugera y'amafaranga ubwayo akakubera ikigeragezo, akagusaza, akagutesha umutwe, akaguteza za depression n'ibindi. Aho uzakenera umuntu ukugira inama, ukurangira ahantu bakura umuntu ugufasha mu ndwara zo mu mutwe, psychologist ugufasha. Wenda ni nawe wanakwegera yakubonye kuko we yarabyigiye, arabisobanukiwe, ashobora kukureba akabona ko ufite ikibazo. Tega amatwi, umva inama, uzikurikize. Umuntu wa kabiri, wa mugore uri mu rukundo wakunze. Wa mugore we, nibyo wisanze wakunze umuntu, ariko rimwe na rimwe nkwibutse yuko urukundo burya bavuga yuko love is blind. Urukundo ari igihe rutita ku bindi bintu, rutareba ibintu byinshi. Ukunda umuntu ku buryo n'abantu bamwe bashobora kuvuga ati ko byagenze gute kugira ngo uyu muntu abe yakunduriye. Ariko urukundo nyine, reka dukoreshe ijambo impumyi, mwihangane dukoreshe iryo jambo. Urukundo ni impumyi. Urukundo hari igihe rutamenya neza, ruba rukeneye yuko haboneka undi muntu ukurandata. Kubera ko ufite ubumuga bwo kutareba, kenshi ukenera umuntu ukurandata. Hari aho bigera bikaba ari ngombwa ko ukenera umuntu ugufasha, ati tunyure hano tubigenze gutyo. Niko bigenda. Nawe rero iyo uri muri rwa rukundo wakunze cyane, rukundo rugurumana, burya uba umeze nk'umuntu ufite ubumuga bwo kutareba. Ukeneye abandi bantu bagufasha kugira ati nyamara genda gake, ntabwo uzi icyo umuntu agamije. Kuko wa muntu ukwegereye akubwira amagambo meza y'imitoma, y'uburyo uri igitangaza, y'uburyo uteye mu buryo bw'igitangaza, y'uburyo uri umuntu udasanzwe, y'uburyo ni byinshi akubwira. Uragira ngo akubwire iki kindi se? Kuko agomba gukoresha amagambo afungura inzira mu mutima wawe kugira ngo yinjire. Ni wowe ugomba kwibaza no gufata umwanya no gutekereza ndetse no gusenga, uvuga uti Mana mfasha uyu muntu, nubwo numva umutima wanjye utangiye kugenda, ariko mfasha kuko unyereke koko niba ari we w'ukuri. Fata igihe, ganiriza abandi bantu, gisha inama inshuti, gisha inama umutimanama. Ndakubwiza ukuri, igisubizo uzakibona. Burya guhubuka nibyo bibi, ariko iyo utinze gato umenya cyangwa se usobanukirwa neza ikigenza wa muntu. Nutangira no kuvugana nawe no kugendana nawe, ubikore ariko wifata mu buryo bwose, utamwirekurira, utamuhaye umubiri wawe. Wumva amagambo akubwira. Ese arimo aragusaba amafaranga? Ese buri kanya arimo arakubwira ngo dukore ibi n'ibi? Ese arimo arakubwira ati nguriza miliyoni izi n'izi, mfite umushinga uyu nongeye gukora? Ibintu nk'ibyo, ibyo ni ibintu byo kwitondera cyane, nibyo bita red flags. Ariko ibyo rimwe na rimwe ari utabibona, ariko bisaba yuko biganiriza abandi bantu kugira ngo bakubwire ati nyamara witonde. Benshi bari mu marira, benshi bari mu gahinda, arababa hanze, ibyo bita ngo muri diaspora, bashukwa n'abasore cyangwa se n'abagabo bari i Kigali. Murakoreza amafaranga azi ngo arimo arayoreza umuntu w'umufiyanse ngo bubake inzu bazabamo, ibiki n'ibiki. Wazajya ugasanga ayo mafaranga ntayahari, ya nzu ntayihari. Iyo ugize n'amahirwe
ahubwo muranabona mukanavugana, hari n'ubu utanamubona na telefone ukagerayo ukamubura. Ibyo ni ibintu bibaho. Umugore wakunze rero, kunda ariko ukunda n'ubwenge, kunda ariko ukoresha ubwenge, ugira amakenga. Tujye ku wa gatatu. Wa mugore w'umunyafurikakazi ukurikiye umuhanuzi uba wateye ubwoba. Kubera iki? Kuko abahanuzi bari mu byiciro bitandukanye, tugeze kubibigisha. Birashoboka ko twaza no izo nyigisho tuza kuzishyiraho muri comment section. Ariko icyo nshaka kubasobanura ni iki: abahanuzi ari umuntu ushobora kuba akoreshwa n'imyuka mibi kandi akiyita umuhanuzi, kuko ibyo Bibiliya irabisobanura neza. Hari abahanuzi b'ibinyoma, ariko ntabwo bazaza bakubwira ko ari ab'ibinyoma. Ntabwo bazaza bavuga Satani, bazaza bavuga wa Yesu wizeye, bazaza bavuga ya Mana uzi, bazaza bavuga ibiri muri Bibiliya, bazaza bavuga amagambo meza, bazaza bakora ibyo abandi bose uzi bakora, abazima bakora. Niyo mpamvu ari kwitonda cyane. Ntabwo wari ukwiriye kugira umuntu wita umuhanuzi. Niba ufite itorero usengeramo, uragize amahirwe ukabona umuntu w'umuyobozi muri iryo torero ugufasha mu by'ijambo ry'Imana n'ibiki byose, mukomereho. Ujye ujya muri iryo torero, wumve niba ari ikintu ukeneye gusobanukirwa mu gihe ukiri mu rugendo rwo gukura, umusobanuzi uvuga uti ibintu simbisobanukiwe, usobanurira. Ariko nanone ufite na Bibiliya kandi urasenga, n'umwuka w'Imana umusabye aragusobanurira. Usomye ya Bibiliya aza gusobanurira ubyumve. Ariko ntabwo ukwiye gufata umuntu uvuga uti uyu niwe muntu nyoboza ibyo ngiye gukora. Ibyo ntabwo bibaho, aza kuyobya umuntu. Kandi ushaka ko umufata muri ubwo buryo, azaba ari umuhanuzi w'ikinyoma. Umuntu ukumvisha ati icyo ugiye gukora cyose banza umbwire, ugiye kurongorwa mbwira, ninjye ugomba kuguhitiramo. Ugiye gukora ino business mbwira, ninjye ugomba kukubwira ko ariyo cyangwa se atariyo bitewe n'icyo Imana irimo kumbwira. Ugiye gufata urugendo, ninjye ugomba kukwemerera cyangwa se kutakwemerera. Bigiye kugenda gutya na gutya. Umwana wawe ugiye kurongora, ninjye ugomba kukubwira ngo areke cyangwa se arongore. Umuntu nk'uwo nguwo ntabwo abaho. Nta muntu ukwiye kukuyobora muri ubwo buryo. Umuntu ashobora kukugira inama uko atekereza, ariko ntabwo umuntu ugomba kuvuga ngo mfite umuhanuzi njya guhanuza ibyanjye, uko ngomba kwambara niwe umbwira. Iyo akubwiye ati va kuri uwo muntu, hari abantu nzi batandukanyije abandi benshi, barabatandukanya n'inshuti zawe, akakubwira ati uriya mudamu mugendana umwitondere, ntabwo ari kukugira inama zirizo. Ariko ni ibinyoma. Umuntu ukamwanga ukamwigizayo ngo ni umuhanuzi wabivuze. Kubera iki? Kuko ari gukeka ko uwo muntu ashobora kukugira inama izatuma uva kuri wa muhanuzi. Arimo aramukwangisha. Ayo nama rero abantu bakoresha. Ikindi narababwiye, niba umuntu aje akakubwira ati dore ibyawe bimeze gutya na gutya, dore nufite umwana wiga aha n'aha, yes. Nufite abana umubare uyu n'uyu, umuhungu umwe n'abakobwa babiri, yes. Nutuye aha n'aha, yes. Nufite muramu wawe ukora ibi n'ibi, yes. Sinkuzi, njye mvuye hehe? Mvuye Karangazi, ntabwo nari nkuzi. Njye mvuye hehe? Mvuye mu Mutara, sinari nkuzi. Mvuye Rusizi, sinari nkuzi. Mvuye Karongi. Urumva rero ko ibyo byose, ndagira ngo nkubwire ngo umuntu ukubwira ibyo ashobora no kuza afite amakuru yawe. Muri iki gihe kumenya amakuru y'umuntu ni ibintu byoroshye cyane. Kuza muri quartier, nubwo wafata umukozi wo mu rugo urango cyangwa w'umuturanyi ukamuha 5,000, yakubwira amakuru yose muri urwo rugo aba yazi. Ariko kuba umuntu aza akakubwira ngo ibi n'ibi, se byo ni igitangaza. Amakuru tuzi uyu munsi wa none, umuntu yicaye mu gihugu kimwe ukamenya amakuru y'umuntu uri mu kindi gihugu yose, bitewe n'uko social media wa muntu ashyiraho amakuru, birangana iki ibintu umuntu abazi. Icyo se ni igitangaza. Kubera icyo utangazwa n'umuntu uza akakubwira ngo umugabo wawe uyu munsi akubujije amahoro, umugabo wawe aragusambaniraho, umugabo wawe aragukubita, ariko Imana yanyeretse ko azakizwa. Wihangane ukomeze usenge, mu minsi iri imbere uzabona umugabo wakijijwe, ibintu bizagenda neza. Humura, ibintu bimeze gutya na gutya. Humura, ibintu bimeze gutya na gutya. Humura, ejo bundi bizagenda neza. Uri umushomeri, ejo bundi uzabona akazi. Ubundi se
icyo ugamije si ukubona akazi, ubundi si uwo mugabo wawe ukubuje amahoro, ubundi se icyifuzo ufite washyize imbere y'Imana si uko ahinduka akaba muzima, ubundi se ntiyari umuntu wundi wanagusengeye, ntiyari ahandi hantu wagiye bakigisha bagasengera abagore bafite abagabo babateza ibibazo, kubera icyumva ko uwo muntu ibyo agiye kukubwira n'ibiki, none se ejo bundi nakizwa uzumva ko ari wowe wabikubwiye, ko n'ubundi ibyo bintu wari usanga unabisengera. Ikindi ko umuntu yakubwiye ikintu akaba coincidence yabyo, bisobanuye yuko koko uwo muntu ugomba kumwiruka inyuma, yewe kabone nubwo yaba ari umuhanuzi w'ukuri, ariko ntabwo ugomba kwiruka inyuma ngo ube ufite umuntu uyobora ubuzima nka telekomande. Uwo ni umuntu wambaye umubiri nkawe, ntabwo agomba kuyobora ubuzima nka telekomande. Benshi bamerewe nabi, benshi babaye nk'abasazi, benshi bararindagiye, benshi bavuye mu tuzi bari bafite twiza, benshi baretse amashuri, benshi baretse abagabo babo ngo n'abahanuzi bababwiye kubareka, benshi batandukanye n'abavandimwe babo ngo n'abahanuzi babibabwiye ngo abavandimwe babo barabaruka, barimo kukubeshya. Uwo muhanuzi arashaka kurya utwawe, arashaka kugucucura utwawe, akaza kubeshya ngo dore uriya muvandimwe wawe arakwanga, dore uriya muvandimwe wawe arakugambanira, dore uriya muvandimwe wawe agira ishyari, ati muveho mureke, dore uriya muramukazi we gutya na gutya. Abahanuzi bateranyije imiryango. Umuhanuzi akuvanye mu gihugu, akuvanye mu byawe ngo umuriro uratse, ngo igihugu kirarangiye. Ni kangahe bahanuriye u Rwanda ko umuriro watse? I Kigali inzara iciye ibintu ku buryo abantu bose bagiye mu byaro, bose nta muntu uri busigara i Kigali. Ibintu byose i Kigali irarimbutse, ibintu byose birashize, u Rwanda intambara rwose irarumaze, abantu bagatangira guhambira utwabo, abandi bashaka amaviza bava mu gihugu. Kuva mu gihugu si ikibazo, ariko ikikujyanye ni iki? Kuva mu gihugu ukajya mu kindi birasanzwe cyane. Isi yose n'ibiyuzuye ngo ni iby'Uwiteka. Isi yose yabaye umudugudu, watura aho ushaka, waba umunyarwanda watura aho ushaka ku isi, waba umurundi watura aho ushaka ku isi, waba umunyekongo watura aho ushaka ku isi, nta kibazo. Nuko ari n'abanyakanada bazagatura mu Rwanda, abafaransa bazagatura mu Rwanda, umunya-Australia bazagatura mu Rwanda, ibyo ni ibisanzwe. Ariko kubera icyo ugomba kwimurwa n'umuhanuzi, umuntu ngo yaguhanuriye ngo ibi bintu bigiye kuba gutya na gutya. Ibyo bintu nimurebe igihe byavugiwe, niki cyabaye? Nimwitondere abahanuzi n'abadamu. Bamwe muri mwebwe, ntabwo tuvuze ko ari mwese, ariko nuko tuzi yuko benshi, ni gake cyane, sindanabyumva njyewe ku giti cyanjye umuntu w'umugabo uri kwiruka inyuma y'umuhanuzi. Nzi abagabo benshi wenda bashobora kuba bafite abantu bemera, kuba ati uyu muntu ndamwemera, yigisha neza, ibyo birasanzwe. Kuba ufite umuntu ukunda gukurikira kenshi inyigisho ze, ibyo birasanzwe, ibyo rwose nta kibazo. Ariko kugira ngo uzabone umuntu w'umugabo ngo ari kwinyuka, afite umuntu ngo w'umuhanuzi abwira ibintu byose, umwana wanjye yatsinze muhereze muri iyo shuri, ibintu bimeze gutya na gutya. Nimwitonde mw'abantu mwe, nimwitonde, mujye mureba ku buzima bwanyu, murebe uko bumeze, murebe how miserable mumeze, bizajya bituma mumenya yuko abo bantu zaraba ibinyoma. Ibyo mujye mubyitegereza. Dawidi ubwo yaravuze ngo nari umwana ndashaje, ngo sindabona umukiranutsi w'Imana arekwa cyangwa se urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya. Uwo ni Dawidi. None se niba koko uri umuntu w'Imana, ukunda Imana n'umutima wawe wose, urwego waba urimo urwo ari rwo rwose rwo mu mwuka rwa roho, kubera icyumva ko ugomba kwiruka inyuma y'umuntu, niba iyo Mana warayakiriye mu mutima wawe, ikaba yarahinduye ubuzima bwawe, ukaba wowe Yesu waramwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, ni gute kandi usubira inyuma ukagira undi wakira? Niba ijambo ry'Imana rikubwira ngo ni ingenzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyanye, uwo ni Yesu ubivuga, ni gute kandi unyura ku wundi muntu ngo abe ari kugeza ku Mana? Nta muntu ufite ububasha bwo kukugeza ku Mana. Umuntu aza kwigisha iby'Imana, ariko noneho ni wowe uzizeza umutima wawe, ariko ukemera Imana. Niba umuntu akwigishije Imana, akwigisha Imana kugira ngo aguhuze n'Imana, ni ukuvuga ngo aguhaye password y'uburyo uri bugere kuri ya Mana. Ariko si ngombwa ngo noneho uzagaruke kandi ujye umubaza uti nyibutsa ya password, uwifite ufite aho wayanditse, wowe utangira guhura n'Imana yawe. Ntabwo rero ugomba kugira umuntu ngo uyu nguyu wari ufite urugendo, abantu baragutegereje uwo munsi, mwaremeranyijwe, ntabwo uje. Byagenze gute? Umuhanuzi yakubujije. Utangiye no kubeshya,
izindi mpamvu ugahimba impamvu kugira ngo bataguseka cyangwa se batakwibazaho, ariko mu by'ukuri ni umuhanuzi wabikubujije. Ni bangahe mwabujijwe amahirwe nabo mwita abahanuzi? Nimwitonde babyeyi mwe, nimwitonde, nimugende gahoro, nimutuze. Niba ukeneye umuntu ugufasha mu nzira z'iby'Imana, niba ukeneye umuntu wavuga ngo uyu ni umukozi w'Imana, uyu ni umuyobozi ukomeye mu by'amadini n'amatorero, ukeneye umuntu wakuyobora mu myemerere n'imyizerere yawe, barahari. Ni bake ariko barahari bazima, batakurikira indonke ku muntu, atazagira icyo agusaba, atazakubeshya, atazagushukisha ubuhanuzi kugira ngo uhore umukurikira, atazakubwira ibyo bintu byose. Nanakubwira ikintu kijyanye n'iyerekwa cyangwa se n'ubuhanuzi kizaba ari cy'ukuri, kandi ntabwo uwo muntu azaguhindura igikoresho cye ngo nubyuka umuripotingeho, umumenyeshe uko wabyutse, nuryama umenyeshe uko waryamye. Niki se uri under investigation, bari waragukurikirana, hari ibyo wategetswe n'urukiko, bakwambitse twa kantu ku kaguru kamenyekanisha aho ugeze. Hari ibiki, ni ibiki? Kuki uwo muntu mufata nk'Imana? Ntabwo dukwiye kubangikanya Imana n'umuntu n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Imana ni Imana. Senga, Imana irakumva. Vuga, Imana irakumva. Na mbere y'uko uvuga, Imana iba yakumvise. Niyo yakuremye, ntabwo waremwe n'umuntu. Ubuzima bwawe wikwemera ko buyoborwa n'umuntu. Reka dusoreze ahangaha. Mwagize neza kubana natwe, mukoreshe iki kiganiro kugira ngo n'abandi benshi bibagereho. Abo bantu uko ari batatu rwose biragoye kubagira inama. Niba ari uwo ufite ukaba waramugira inama ukabona abo birakugora, ubyereke Imana, mwereke Imana, kuko nawe si we. Harimo imbaraga zikomeye cyane muri ibyo bintu, zifata imitima y'aba bantu zikayifungira ahantu, ku buryo niyo ugerageje kumwegera ahubwo akubona nk'ikibazo, aho kugira ngo akubone nk'igisubizo, akubonamo ikibazo, akubona ko uje kumurwanya. Ndetse na wa muntu bari kumwe atangira kumwumvisha yuko wowe ugomba mbese kwirinda ubu ngubu uje kukugira inama. Niyo mpamvu ari ibintu byo kwitondera cyane. Tubwira cyane cyane abo bireba kugira ngo mwirinde, mugende gake. Niba wari ufite n'uwo muntu wita umuhanuzi, muveho, wegere umuntu. Barahari. Mu Rwanda turabafite, harimo abadamu bake bubaha Imana kandi b'abanyabwenge, bashobora kugufasha, basobanukiwe, bashobora kukugira inama, kandi nta kindi kiguzi bari bugusabe, nta kindi kintu bagushakaho kitari kugufasha kuza kugira ngo wowe uhure n'Imana yawe. Barahari, ni bake ariko barahari. Mu bagabo nabo barahari, ni bake ariko barahari. Bigendera ku matitire gusa, kuko abayafite ni benshi. Abaposo ni benshi, ababishopu ni benshi, abapasiteri ni benshi, abapadiri ni benshi, ariko muri abo bose harimo bake bazima, barahari kandi bazwi rwose. Umuntu yabigufashamo. Niba wumva rwose uremerewe, ari uwo ukeneye, umuntu yagufasha, ntiyabura kukurangiramo nk'umwe babiri bagufasha, kandi batari bugusabe biriya bintu byose nakubwiye, ariko ukareka kuyoba. Mubane n'Imana nawe utaha.